twarakomeje tuguma aho ngaho muri eto intwari igira aho ihadusiga haza abajandarume baravuga ngo ntibagenda ngo barasigara baturinze intwari imaze kugenda nibwo bahise badushorera batujyana kuri Sonatube twicarayo umugabo witwaga Rusatira araza aravuga ati mujyane imyanda Nyanza ubwo ngubwo twaricaye havamo abantu benshi bavuga ngo njyewe ngo ndi umututu ngo ndi umuhutu berekana amarangamuntu nibwo bajonjoye abandi batujyana I Nyanza babanje kuduteramo amagrenade menshi cyane ubwo nyuma niho baje kuvuga bati mureke gupfusha amagrenade ubusa cyangwa imbunda ariko ubwo mbere tuzamuka bamwe bagendaga babasigarana mu nzira abasaza ba bamwe bari bafite amafaranga bayaca mu bakaca kugura bati murebe ukuntu ubugome bwabo baciye amafaranga bagahita babasigarana mbega benshi bagendaga babica umugenda ariko benshi babagejeje I Nyanza batema batwakamo n'ubuhiri ariko ubwo hagati aho ngaho sinzi ukuntu naje gukururuka bimaze kugera nko mu masaha munani n'igice za kumanywa kuko bari batuzamuye saa mbiri za saa tatu za mu gitondo ubwo isaa sita yose baricaga bageje saa munani za kumanywa ubwo sinzi ukuntu nakururutse nsa nk'uwigira hepfo ahantu hari agashyamba nari mfite uwo mwana